maze kumfata banyereka ifoto kwanza muri telefone y'uwo muntu navuga w'ishumi yanjye nsanga simuzi ndavuga si uyu muntu uko ntamuzi n'ibiki banyereka indi foto ati si uyu muntu uramuzi ndavuga uyu wenda muzi banyereka uwo mudamu baravuga ngo ngewe ngo nafashe ngo sheke ye ngo nuzaho ngo amafaranga ngo tujya kumwiba ndavuga kweri murabiyamye neza ati n'umukono nuwe rwose biragaragara ngo njye kwisobanura ku bufatanya cyakure yuko ari umuntu nshinja yuko ngewe namuhaye sheke camanza agiye gucurubanza ati ntago icyari ufatanya cyaha nk'uko ushinja cyawe ubivuga atahubwo yabaye ikitso cyo gukora inyandiko mpimbano kuko nawe ubwo yivugira ko yari asanzwe aziranye na nyiri sheke imyaka irindwi ndajurira biranga subirishamo ingingo nshya biranga by'ubusa Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe ibihe byiza cyane rero mwese mukuri cy'Impanuro TV amahoro n'ubuntu bwa Kristo bikomeze kugenda bibaganzaho muri hose kandi bikomeze kugubwa neza turabakunda cyane ni nayo mpamvu duhora dukora ibishoboka byose kugira ngo tubashakire ibituma mwiga ndetse munamenya ahanini cyane kugira ngo ejo n'ejo bundi mukomeze kugenda mugubwa neza kuko hari ibyo mwamenye cyane ndi yare paswe kwizera uyu munsi mugiye kubana mu kiganiro twasemo kubakorera kugira ngo tubashe kubashakira umuntu umwe mu bantu mu mwarabuze ahanini hakavugwa byinshi cyangwa se kumvikana byinshi ariko nyirubwitakaza avuga ati hari izi mpamvu n'izi n'izi rero turabakunda niyo mpamvu tuba tubikoze cyane abantu benshi mushobora kuba mwarumvise iryo zina cyangwa se mwaranaribunye mu buryo butandukanye ariko ahanini cyane biragaruka ku bijyanye n'ibikorwa agiye akora ahanini byo gutunganya umuziki n'umwe mu bantu bagiye bazamura abahanzi bakomeye cyane atari ukubafasha gusa mu kubakorera umuziki ndetse no kubagira inama mu buryo butandukanye ngire ngo araza kubibwirira yenda hari uburyo runaka kugira ngo umenye umuntu cyo kuganira cyane aho uri hose ukomeze kugubwa neza kandi nkuhaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi uraza kumenya byinshi cyane n'umusoriste n'umucuranzi wa gitari ubizi ndetse n'ibindi bikoresho bitandukanye by'umuziki kamaze mu akanya banza bibwire navuga amazina ndabizi benshi cyane muraza kumumenya ahanini kuko hari uburyo runaka yagiye agaruka muri iyi industry mu bijyanye n'umuziki cyane ikaze ku Manuro TV mu fred murakoze cyane amazina yanjye nitwa Kanamugire Robert akunda kunyita Robs yego Kiruru 9 production nabaye muri Kiruru 9 production nabaye muri Poki production ndetse na Get Music Production yariyo nari imbere director manager ringi yanjye ringi yawe kwidaheruka nyine urumva abayemo impamvu zo kubura kuvuga ngo abo twakoranaga umwe ari mu France bitabiriyete bunange rero nari mu gihome ubu rero urumva studio yarazimye yego mana yongere iyatse amen yongere cyane itara byo byo byose iri zina muraza kurimenyaho byinshi cyane Lobs cyangwa se dukoresha Robert ibyo byo byose biraza kugenda bigufasha cyane kumenya byinshi ni umuntu wanyuze mu bintu bikomeye cyane navuga ngo byamubereye inzitizi zikomeye yo kugira ngo mu byukuri uyu munsi wa none abe ari umwe mu bantu uvuga ati ibyo narakoze byarasenyutse nakoze byinshi cyane ariko mu byukuri muri rusange hari uko bimeze uyu munsi muri rusange rero duhuye n'umuntu iyo duhuye n'umupasiteri ni ijambo ry'Imana iyo duhuye n'umucuranzi ni umuziki iyo duhuye n'umuririmbyi ni ukuturirimbira ibyo aribyo byose ndashaka kubanza twumisha abantu kuri uyu muryo wa gitari banze basuhuze nka Lobs cyangwa se Lobs Akirishimwe Mana akirishimwe Zina ryawe rimbazwe Mana akirishimwe Akirishimwe Mana akirishimwe Zina ryawe rimbazwe Mana akirishimwe Mana akirishimwe kuba turinze kandi namwe mukaba muri bazima kubana turi no kuvuga tukaba tubigakunda no kubera ubuntu bw'Imana rero Imana ikomeze kubagira neza cyane Robert nishimiye guhura nawe
Ndumwe mu bantu nakuze numva ibihangano bitandukanye wagiye uramburaho ibiganza kugira ngo bibashe kugera hanze. Yego. By'umwihariko ndagaruka ku bihangano by'umuntu bita tewe bose babireba. Hari n'ikintu byagiye bimenyekana ngire ngo hari indirimbo nyinshi. Zanditseho Robert. Yego. Kubera ko hari ibyo wagiye ukora. Ubundi Robert twavuga ko Robert ni muntu cyavutse ryari yavukiye hehe niba taribanga Robert yarubatse Robert mu byukuri murendo kubonye kano kanya kugira ngo dukore ikiganiro birimo neza Robert ni muntu ki. Murakoze. Niko nabivuze kana muye Robert ndu umusore uvuka mu ryango w'abana batatu mu rugo kavukire ni Rubavu. Uvuka mu ryango mu gipasteri mu itorero ryo murangirikani. Uga ngo sogokuru yari pasteri mu ryango wacu nabaririmbye ndetse n'abacuranzi bari mu imbozi imbazi imana. Nkaba ntababyeyi ngira bose bitabye imana. Yego. Mana niyo mubyeyi w'imfubyi. Humura nturi wenyine mana muri kumwe kano kavura ntacyo kare gutware ntacyo kankwaye rwose reka twikorere nta kibazo twebwe imvura n'umugisha ibyo ryo byose namwe umugisha kumeze kubamanukira ngo imvura irimo rakenda tumanukiraho uburyo muri muntu akora byose Robert bimunsi rubatse bimeze bite uyu munsi ndu umusiri bateri rumva nari maze igihe kinini ntahari kuryo ntago nabonye uburyo mbasha kubitegura cyari umusiri bateri ariko imana ningira neza nzabivamo nokuri yego havuzwe byinshi ariko ibyo ari byo byose ukuri kw'ibintu kuraza kuza kujya hanze uyu munsi munsi no kumena umuceri mugani wa babandi aye nditegura nako turi muri imboga turaza kuvuga byinshi cyane ariko tubifurize ko mukomeza kubana natwe cyane kariyeri yawe ya muzike abana bakunze kuvuga ngo abantu bavukiye muri famille pastorale ahanini hari igihe usanga bibagora bo kugira ngo bakurikize uwo murongo wakibyeyi baba barasanze cyangwa se muri ubwo buryo butandukanye ubundi wowe mu mikurire yawe wakuranye izihe nzozi zanatumye yenda unavamo mu musicien umucuranzi ukabamo n'umuririmbyi mwiza cyane nubwo uyu munsi wa none twavuga ngo nta bihangano byawe turabona haninze byinshi cyane bigaragara ariko kuba bidahari si bivuze kutabikora turaza kumenya byose ko bimeze bite wowe kunzoze zawe aho murakoze nkuko nabivuze nakuriye mu muryango mu gipasteri tukurira mu rusengero turirimba ducuranga numvaga nzaba umuhanzi ndetse kuko nari umuramyi ndi na ushipurida ariko maze kubona studio byararenze ntangiye gukorera abahanzi mbona ntago najya mu rwego rumeze nko guhangana nabo ariko nkajya ndirimba muri eglise umuhanzi yaza nkamufasha ubu rero narahimbaga indirimbo rimwe nka zitanga ariko ubu noneho numva ngiye kuririmba ku madeja mfite album ufite album yego yuzuye album iruzuye idakoze nakoze indirimbo ebyiri gusa none gufashe ibindi bigende bikoreka yego duse nko tugaruka ugitangira bya na career mu kwinjiramo nyine nk'umwuga hari gihe umuntu akora ibintu akabyinjiramo nk'umwuga wa winjiyemo rya rubundi ahanini ibikorwa bye bidasanzwe navuga ngo abantu bibuka uyu munsi wagiye ukora byo ni nk'ibihe byanatumye izina ryawe muri muzika rigenda rizamuka kugeza ubwo na n'uyu munsi abantu bakivuga ati ubwo Robert hari nugomba kunshyiramo guitar solo muri indirimbo yanjye mu buryo nk'ubu ngubu bimeze bite rero ubundi wabyinjiye mu ryari watangiye kumenya ko ari akazi ryari ukavuga ati reka nkomeze uyu mwuga kuko ndi kubona ko Imana iri kumwe nanjye kandi iyi Imana ariyo izangaburira urakoze na ubundi twaturutse ku Gisenyi tuba muri studio yitwa Satellite Record tuza muri Kiruna Production Kiruru ni studio ifite izi zina rikomeye yanyuzemo abahanzi benshi bakomeye maze kwinjiramo rero ni burumva narigeze muri maison de production ifite izina ngirango na nyirayo bamubiri Gislay Buta Patrick Sly Touch twarabanye nabo abantu bakuru ndetse n'uwitwa Ramazani twagiranye ibihe twiga ibintu byinshi rero icyo gihe nibwo natangiye kubona ko inzozi zanjye zigiye kubimpamo turakomeza turakora na twagize ibihe byiza tujya muri Poki Production yari mu kurarinda naho turahakorera nayo yari studio ikomeye izamo abantu bakomeye rero bigira ubwo tujya kwikorera twakoreye amakora ari menshi uretse nibyo kubakorera gusa nabatozaga no kuririmba urangira n'uburyo bwo gutoza korali ayifasha igihe gukora indirimbo rero nibyo bikorwa byinshi twagiye dukora amakora ari menshi cyane cyane tuziranye ntavuga amazina ariko arahari kandi amakora arakomeye nabahanzi kugiti cyabo bafite namazina akomeye twagiye dufashanya nk'abagira inama bigakunda bigakunda n'uyu munsi rero biraza kugenda bikunda ugukeneye
Muhamagara nyabona bafashe abashaka kwinjira muri kariyeri muzike. Haba ari amakorali cyangwa se na kariyeri solo ushobora kumukenera byagufasha cyane kugira ngo izo ntama zikugereho cyane. Yego. Ni mu bihangano wakoze ubundi uyu munsi ujya uvuga ati ibi nibyo birango byanjye. Hari ukuntu umuntu akora ikintu n'abura umunyamakuru akavuga ati iyi nkuru ubundi nakoze rimwe mu nkuru zafashe zikangira ubundi uyu munsi cyane. Navuze ko arabanze batandukanye mwagiye mukorana ariko nk'ibihangano wagiye ukoraho bigahindura imitima n'imitekerereze ya benshi muri societe tubamo ni nk'ibihe nakoze wenda reka mpere kuri korali hari korali yitwa duhuza umutima ya ADPR mu muhima twagiranye ibihe byiza ya album irafatisha ndetse na korali yitwa Hermon yirubavu ntabwo ndazitindaho n'andi makorali hanyuma akaba indirimbo y'umuhanzi witwa Teo bose babireba yitwa Soka Imari Inyota irandirimbo kubera ko nayubatseho yaba mu miririmbire mu micurangire mu gukora byose kandi igira imbaraga ari indirimbo bwa mbere duhuye duhinduye style yaririmbagamo igira imbaraga irakundwa iri mu ndirimbo nange ubwanjye numva nkumva yankoze ku mutima Bawara ducurange gatoya Soko imari inyota Soko imari inyota Soko imari inyota Soko idakama Hahirwa umuntu wakumenye Yesu we Hahirwa umuntu wakumenye Soko imari inyota Soko imari inyota Soko idakama Hahirwa umuntu wakumenye Yesu we Hahirwa umuntu wakumenye Hahirwa umuntu wakumenye Yesu we ni soko imari inyota cyane iyo nimwe mu ndirimbo uvuga ati nageze gutya yego biza gukunda ndambura ibiganza bibiri tubigena neza iyo ni indirimbo abantu benshi bazi umuntu kuri kimanuro TV utazi soko imari inyota ayishakisha yumve araza kumva mu byukuri ubuhanga buyirimo yego ni bimwe mu byo Robert yakoze byumwe ariko afatanyije na Tebo sabira bari ndi timu ngari cyane babaga bakorana cyane uyitwa Robert rero niwe twatuhereye kugira ngo maze umuntu mujye kuganira nawe byumwe ariko no kugira ngo tuze kumenya ibijyanye nibura rye ariho nshaka cyane ko tuza kwitsa kuko havuzwe byinshi cyane mu buryo butandukanye hajemo bintu biravugwa ibiki nibi nini ariko turaza kumenya mu byukuri kubera ko n'icyo yafungiye baje kurangira avuga ko ari umwere ese kuki yafunzwe igihe kingana gutyo kandi ari umwere icyo ushobora kugitekerezaho cyane bibaho ariko kurana rwo afite ukuri kwe nyirizina ubundi muri iyo mibereho yawe wari urimo umusore wari ufite imibereho myiza byari byose ufite n'ubuzima bwiza ndetse unari no mu murongo mwiza ariko biza kurangira urezwe ibyaha bikomeye cyane byo gukoresha impapuro mpimbano bihanishwa igifungo kitari kuva ku myaka 2 kugera kuri 7 ngo namahazaba atagira ingano bitewe nibyo yahimbiraga inyandiko ngire mu mategeko niba byibuka neza niko byanditse yego ubundi byo bimeze bite bijyanye nibura ryawe urakoze mu byukuri koko narezwe icyaki cyo gukora inyandiko mpimbano kandi mu byukuri ntayo nakoze ariko naragihaniwe kubera ibimenyetso byagiye bishakishwa ndetse n'umuntu warunkurikiranye mu byukuri rero nakatiwe igifungo cy'imyaka 7 ariko nza kugira amahirwe nyakuwa Perezida Republika y'u Rwanda ndetse n'abaminisitiri bakora inama ubwo baduhaga imbabazi bahawe imbabazi na nyakuwa Perezida Republika ndetse n'inama y'abaminisitiri mu byukuri rero ushobora kwibaza uti ni gute mvuga ko nta cyana koze ariko ngafungwa narezwe inyandiko mpimbano hari ryari icyo gihe byari byagenze gute kugira ngo zirebwe bo ntago njya mu mazina ya detaye no ku bintu byari bimeze kubera impamvu zanjye bwite ariko mu byukuri ni umuntu warunkurikiranye twagiranye ikibazo umuntu ki yari mu bijyanye na muzika no utakoreye indirimbo neza byagenze oya no mu buzima busanzwe ku ruhande c'est une femme umudamu twagiranye ikibazo hazamo nyine kunyitura kuri urwo rugero twagiranye ikibazo ariko cyo nshimira Imana nuko byarangiye neza nta kibazo
Gose naramubabiriye. Aho ngaho nawe uri kurya imboga. Yego. Umudamu mwagiranye ikibazo giteye gute cyatumye aho ushobora gufunga imyaka ingana gutyo yose yakamama. Niko bitubivuga. Byundi isoko yabyo ni iyihe Robert yenda duhereze n'abantu kuri kugira ngo hatazagira umuntu ngiye kubaza Robert ubundi zimapuro nibyo koko. Ese zo zateguwe gute kugira ngo bigufate? Ese zahimbwe kubera izihe mpamvu? Nicyo kintu ngira ngo tugarukeho cyane. Ahanini n'abantu badukurikiye bumve kandi ngo mwumve mwige kandi mubeho ngire ngo cyo ni ikintu gihari Robert dufashe twagiye ndakomeje urakoze mu byukuri intandaro yabyo ni ikintu nakwita gufuha ntago yari umugore wanjye wenda ngo wisezerane cyangwa se tubana bwari uburyo twabanaga mu buryo bw'ibyaha bwo gusambana ari nayo mpamvu mpamya neza ko Imana yantabaye ikamfasha ni ibyaha byatumye ngirirwaho n'izo ngaruka mwaramenyanye twaramenyanye tumenyanye yari yubatse we bo nta mugabo yari afite icyo gihe oya kuko nta mugabo agira nyine duhura mu buryo murabyumva bwo kubana nk'abantu bavana mu buryo bwo gusambana yari yuba donc yari umugabo yaramwigeze ntiyamwigeze byarimo yaramwigeze ariko ntabwo bakiri kumwe umugabo we yereta by'Imana oh Imana imwakire nuko hanyuma rero haza kubaho bushwana nyine ariko bise bigaragara yuko ari mu rwego rwo gufuha nyine urumva nari umusore bagiye nyine nta kibazo kurabyumva tabinda abantu bakunda kwita ngo ushuga mami nibyo rero natandukiyemo igihe gitoya cyane mu gihe kitarenza amezi abiri icyo byinjiramo nkibyinjiramo urumva nari mvuye mu nzira yavuye araza ranchinja ati ngewe twarabonanye umunsi uyu n'uyu eje gahindura ati twahuriye hanaha ntazi aranchinja bo urumva ari nacyo kimenyetso nyirizina cyagenduwe kugira ngo bamye cyaho utaza kwibaza uti se umuntu yabo mwere gute agafungwa kuko amategeko y'u Rwanda areba ibimenyetso ariko iyo hari umuntu uza akavuga ati ngewe uyu muntu naramubonye igihe kiniki kabone nubwo nta kamera zari zihari ngo zigaragaze ko utaruhari icyo gihe cyo kimenyetso kiba gihari kiba gihagije gushinjura ubwo gushinjura cyangwa indi menyetso bigushinjura ubwo icyakira guhama kandi noneho bwari ubwa mbere umuntu agiye mu rukiko ageze imbere y'amategeko utazi ngo bashaka imenyetso gute ndisobanura gute ndashaka iki birangira rero mamwe n'icyo cyaha umuti cyangwa sose ijya kumeneka minshishe bijya gupfa ko urumva byari sherishushu ari mu promesse nzakujyana aha nzagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo byose navuga ngo ni yamareshya mugeni byaje kwicwa n'iki kugera ubwo ushakirwa icyaha kingana gutyo mu buryo navuga ngo bubabaje cyane byo byaje kugenda gute byaturutse kuri message muri telefone somye message yawe yundi muntu wanyandikiye wari umukobwa yego nakundanaga arafuha aravuga ati ibi ni ibiki
fuka no nago nagwambuza kuvugana n'abantu cyane cyane n'urungano rwanjye rero uri gitsina gore kirafuha cyane icyo cyabiteye zamo burakari bwinshi gutongana gushwana cyane ya birangira rero bigenze gutyo abamizo iyo migambi yose message yarayibonye bebirakaze umusobanuro ntabwo yabyumvishe niho byahise byurira cyane ntabwo yabyumva ntabwo ashobora kubyumva gukanya kandi ari kubona message nyine y'umuntu kwita shiri fitishu umeze ute aramutse ute I miss you ya magambo nyine y'urukundo abantu babwirana ubazita zese eh rero umva yawa isosi imiretse minshishe ntambara ibitangiye ubwo baninjiye mu rugamba winjiye mu rugamba icyakurikiyo ni ikinyuma yo kusohora message byanatumye yenda kwihangana byanga ukagira ubwo uhimbirwa icyaha habayeho guceceka ku mpande zombi gusaka bari gukorezanya message kugirana nabi wowe waransuzuguye wamfashe gutya kandi wenda nagukoreye ibi kumva kubera ko numvaga nta yindi gahunda ngiye mfite ndende nange nka tumubwira nabi ngo ati genda mva mvira mu buzima nyuma rero nagiye kubona numva umuntu aramamagaye uri hehe ndamubwira ndaha naha araza kundeba ngiye kubona mbona n'abantu bashinzwe umutekano baje kumfata tukagenda tugeze muri station ya police arambaza bati uyu muntu uramuzi ku station icyo gihe ya Nyabugogo muri gare niho wakoreraga uya niho cyo gihe narindi ari ibintu nari ngiye gufata umuntu ariko mwira ngo nihari tubonane nsanzwe nzi tu urumva niwe bagiye bakoresha umuntu tuziranye maze kumfata abanyereka ifoto kwanza muri telefone y'uwo muntu navuga w'ishumi yanjye nsanga simuzi ndavuga si uyu muntu uko ntamuzi ni ibiki banyereka indi foto ati si uyu muntu uramuzi ndavuga uyu wenda muzi banyereka uwo mudamu tavuga okay none ni iki kibazo gihari se ati wowe rero n'uyu mugabo tweretse imbere yari umugabo ubona ko akuze ariko udakuze cyane timwe mugiye kwiba uyu mugabo tavuga ngiyewe niba mwibikise ati okay atagiye kubuza murabisobanura hageze shiza kanyaraza ati se bwa ruzi ko ntazakubona tavuga none se ngiye n'iki kibazo dufitanye kandi uwo mugabo tanamuzi eh nyine haje uwo mudamu umudamu yari yiziye none kukwirebera ndambwira hano icyo kibazo gihari ubuza kuri station ya police kurumva wese bavuga ngo nintegereze ngo araje amaze kuhagera rero ndamubaza ni icyo kibazo gihari ngo kingoma uzabisobanura ngo imbere y'amategeko habaye iki hamagara umwunganizi wanjye arahari araza arumva amasaha yasa naho ubwo ari bwije baravuga ngo naje mu gitondo ijoro rya mbere ndaye muri brigade gitondo baza nka saa yine none dutangire noneho ngo twisobanure baravuga ngo ngewe ngo nafashe ngo shekeye ngo nuzaho ngo amafaranga ngo tujya kumwiba ndavuga kweri murabiyamya neza ati n'umukono nuwe rwose biragaragara toke atereka inzego z'iperereza zakora akazi kaso bajya gupima umukono wanjye basanga ntabwo ari wo iminsi 30 muri gereza bandamanutse muri peseka ngo dutegereje ibisubizo bya expertise tubayaho ameza ngahe ibisubizo birasa sanga si ngewe ndavuga nubwo buriya ndatashye umushinja cyarongera arampamagara ngo ninjye kwisobanura ku bufatanya cyakure yuko hari umuntu nshinja yuko ngewe namuhaye sheke itazigamye uya bise yaba izigamye cyangwa itazigamye gusa nuko bigaragara ko ari ngewe wayujuje yego urumva bamaze kumenya ko umukono atari uwanjye bashaka ibindi byaha ubwo njya kuregwa icyo bita ubufatanya cyaha ubwo ni ukubazwa bundi bushya kuko inyito y'icyaha ibihindutse ndongera ndabazwa ubufatanya cyaha turabuburana haba uburu nafatanyije nawe icyaha ndavuga ko inonoho ahangaha ndatashye mucamanza agiye guca urubanza ati ntabwo icyaha ari ubufatanya cyaha nk'uko ubushinjacyaha bivuga ahubwo yabaye icyitso cyo gukora inyandiko mpimbano kuko nawe ubwo yivugira ko yari asanzwe aziranye na nyiri sheke imyaka 7 ndajurira biranga subirishamo ingingo nshya biranga ntangije ndicara ndavuga zarya ubwo wansigaje kwandikira umuvunyi ndavuga rero aho naturutse hose byanga
ngo reka nitonde ntekereze neza nibwo nicaye ndavuga ariko ushaka gusanga atari inyandiko mpimbano yagiraga munze muri gereza maze kubona inzira zanjye zose zanze ndi kwirwanirira nibikinjya mu mategeko abavoka bona biri kugenda bitwara imbaraga nyinshi ndavuga ahubwo ubundi ni iki Imana icakaho ese bora nitwaraga neza ubundi nisubiyemo ubundi nari nkuye kuba ntuje koko mbona rero kuko nta Imana itakurindira ari kwigushaka harahi kunyuza ikubita kanyafu kandi gakomeye kugira ngo yongere kwigarurire none umuntu wese ashobora kwibaza meme musinge ngenyene n'abadukurikiye I think yo nicyo bari gutekereza umuntu yari muntu iki cyangwa arafite zihe mbaraga zari gutuma aguhimbira icyakingana gutyo kimwe cyo urumva cyo umuntu ufite amafaranga ariko ze kugeza nubwo akoresha ubwo buryo bwose kugira ngo katirwe iyo myaka y'ubusa kubera ko utemeye gukomeza kuba mu mubano nawe ku ruhande rwawe wavugaga ko wari umubano udashimishije Imana urumva nyine ntago ndavya mu mbaraga nyinshi cyane kuko imbaraga aho zishingiye ku muntu wanshinjije ntitaye ngo wamuhiki uwari wese ubonye umuntu gushinja icyaha yabihagije guhamwa n'icyaha ntabwo mu rukiko baba bafite kamera zigenda ziriho buri muntu wese aho agenda ariko iyo haje umuntu agahamya neza icyo yiboneye cyo kimenyetso kirahagije kuba wahamwa n'icyaha yego uwo muntu urugumba mu buryo runaka ubwo n'amafaranga akomeye cyane baragiye akoreshwa uba ufasha umwaka wa mbere yego uwo muntu wenda katwere ku mugarukaho cyane aracyahari se ubu ngubu aracyari mu Rwanda bimeze bite ntabwo mbizi ntabwo nashatse kubikurikirana niba ari cyangwa niba adahari ntacyo bintwaye ntabwo nshaka kubikurikirana narabyihoreye naranabyirinze umaze gukatirwa imyaka irindwi ubonye nawe ndi buryo ufasha umwaka wa mbere ufasha umwaka wa kabiri wabo ntabwo agarutse gusura ko kubwira ati bimeze gutya sundi mu byukuri we icyo gihe nta yandi mahuru mwongeye kugira cyangwa ubashe kuvugana umubwira ati mbabarira byibuze unsabire imbabazi umfunguze kuko wabonaga ko ari ubyihishe inyuma bitewe n'ibyo ari bimaze gutambuka mbona guhigeza nsura gusa najyaga numva amakuru ku muryango wanjye wagiye umushaka umusaba imbabazi ngo ntabyumve akavuga ko nyine namusuzuguye cyane n'ibiki bo baratuza cyane ngo nari nababwiraga ati hano harimo abantu benshi ibihumbi n'ibihumbi bakati imyaka myinshi bazira ibyo bakoze n'abarengana n'abagikekwa ryabarimo ingeri nyinshi ariko ntabwire rero mukomere ntagira imyaka ari myinshi aina bagiye bakora ibyaha birenze bakatiye za burundu kandi babayeho kandi nabo bafite icyizere ko bazataha kwiyakira byarakoroye kubona ufunzwe umwaka wa mbere uzi kuzira ubusa umwaka wa kabiri ukabona unashize uzi kuzira ubusa byarakoye kugira ngo wiyakire muri wowe niki cyagufashije kugira ngo ubashe kuba muri wowe ukomeye ntibiguhungabanye nk'uko wenda akenshi bikunze kuba bakuriyeho ugasanga bakuriye n'ibindi bikomere muri bo bitazorora ko byabasha gukira kuyakira byarangoye ntabwo nakubwira ngo byahise biza ariko hashize nk'imyaka nk'ibiri ninjira mu wa gatatu nibwo nari ntangiye kugenda ntekereza nitekerezaho cyane ko nakomezaga kuririmba indirimbo zimbaza Imana no gusenga dushaho kumva ubutumwa bwiza kubera yuko RCS ya rukuni ikorana n'abavuga butumwa bo hanze mu madini n'amatorero bakaza kuvuga ubutumwa muri gereza rero nkakomeza kugenda numva ubutumwa no kwitekerezaho noneho mbona kwiyakira n'abantu bamubana nabo harimo abantu bakuru bagenda baguha experience y'ubuzima baciyemo rero ndushaho gukomera ndiyakira numva byose nta kibazo ubuzima ndabukomeza isheri ndayikora ko twebwe tuvuga ko ngo nta sheni ndacika abantu benshi cyane bakunze kumva akenshi nk'umuntu wari ufungiye kwiyegereza urumva naturutse nyine peseka turimo katujya amageragere ndahava mama transfer njya i Rubavu muri gereza ya Rubavu kugira ngo umuryango ujye kuwugeraho mu buryo bworoshye yego urumvikana akenshi
kuki umuntu wenda abenshi baba bafunze muri gereza bahita ko ari mu kindi gihugu bati nje mu gihugu ngarutse mu gihugu ngire ngo nubwo uburyo abantu bashobora kunze gukoresha ku mvugo kuki bahita mu kindi gihugu muri gereza ubundi aba kiriya impamvu bakita mu kindi gihugu ni ubuzima ni nkubwira ngo udasanzwe ubyumve ni ubuzima bugoye ubuzima bubabaje amuborambuwe nyine uburenganzira bwo kuba uko ushaka bwo kujya aho ushaka bwo gukora icyo ushaka ahubwo ugomba gukora igiteganywa n'amategeko sivuga ko babuza abantu uburenganzira bwo kuba wakwidagadura wavugana n'abandi ariko ubuzima bwaho buragoye ku buryo nta nakwifuriza umuntu wari wese kuhagera niyo mpamvu nyine bahita muri gereza hariya batwita mu gihugu ubuzima bwaho ni inzego zahuzubatse nk'izo hanze yaba mu buyobozi imirenge utugari n'abayobozi ariko uko uri muri iki gihugu ushobora kuvuga ngo ngiye Remera ushobora kuvuga ngo ndi muri iki gihugu ngiye kurya icyo nshatse igihe nshaki yaranaga ariko bimeze ugomba gutegereza isaha yagenwe ukabona iryo funguro ugakuka ntabwo wavuga ngo hari ubukwe bwabo bushoboka ntabigoye ubwo burenganzira ushobora gukumbura umuryango wawe uwo munsi wawukumbura ntabwo ari ko wawubona ugomba gutegereza igihe cyagenwe ko umuryango ukubona urumva rero hari uburenganzira bwinshi uba warabujijwe noneho rero ni ahantu nyine haba hari abantu bababaye nta muntu ujya muri gereza yishimye abantu bababaye baba bafite agahinda kenshi bafite intimba nyinshi baravuye mu miryango baravuye muri sosiyete kandi noneho akaba mwese mwarahuriye hamwe mwese mwitwa abanyabyaha reba nawe kuba mu gihugu cy'abantu bitwa ko ari babi waba wararenganye ibyo ntabwo njye mbyitayeho kuko uyu urengana ntabwo warinjiyemo sibyo ariko twese baba twita abanyabyaha mu buryo butandukanye hari uwibye hari uwishe hari uwakoze viyore hari uwakoze amahano arenze harimo abajenosidere urumva ibyaha byinshi bitandukanye mwese mukabana aho ngaho ukiri aho hari ukuntu usanga hari abantu batandukanye baza ubwo enda sinshaka ko tuhatinda cyane ariko nashaka ko tukavuga ugasanga aboroshye n'abakomeye bose ati bose ni mageragere abagabo bakaba ukwabo n'abagore bakaba ukwabo hari igihe umuntu tuvuge n'urugero nk'ubu hari no mu minister former minister Damier nawe yahawe imbabazi na perezida nk'uko nawe wahawe imbabazi na perezida yego nk'iyo uriya muntu aje niba arabaye mageragere ngire ngo harimo n'abandi batandukanye bazwi bagiye bahafungirwa mu buryo butandukanye ngire ngo na kisitomigo arahabaye n'abandi batandukanye na ba jepoli barahabaye abantu nk'abo iyo bariya abantu baje bakirwa mu cyubahiro barafite hanze cyangwa n'ubundi araza n'ubundi uri Robert wari umunyamuziki niba warenganye ntitubyitayeho amategeko aguhamije icyaha uri kanaka wakoze iki cyaha waranagikoze kuko uranagihanirwa mwese muri aho ngaho ubundi bigenda gute kugira ngo ubashe kuba muri ibyo bihe bitandukanye n'abantu nk'abo ngabo bo baba babayeho gute mu buryo nk'ubwo ngubwo ngira ngo naho kano tukavugeho urakoze cyane gereza mbo ntabwo navuga ngo ndayikunda kubera ko nakwishimira kuyibamo ariko ni nyivuga ngo icyo nyikundira nuko iringaniza abantu bose icyubahiro cyawe ntabwo bagusuzugura muri gereza cyane ko abantu aba ari abantu baba banakuzi bakumva n'izina ufite ariko ntabwo waba mu buryo bw'igitangaza kubera ko ngo wari ufite izina ngo uryame aharuta abandi baryamye mbese ibitanda bari bimwe biba bikozwe kimwe ntabwo baba baragikoze bateganya ngo hazaza kurara umuhanzi cyangwa minisitiri cyangwa umusirikare cyangwa umuyobozi mwese ibitanda ni bimwe bikoze kimwe gusa nyine ahubwo ubushobozi bwawe nibwo butuma ubaho neza kurenza abandi niba ukusurwa ukubasha kubona ibyo ukeneye muri kantine bitewe n'ubushobozi ufite ariko mu mibereho isanzwe mu burenganzira nicyo kintu nkundira leta na RCS babafata kimwe mwese uburi minister uburi umuhinzi wa na wa wundi wo hasi yo mubana kimwe uburenganzira bwanyu burangana
igikoma nta sukari ni igikoma ni igikoma ubwo wowe kora ko ufite ubushobozi urayishyiriramo ariko ntago aravuga ngo uriya ngo arajye imbere ngo urangwa ajye inyuma ngo buriya ngo igitanda niba uje ugasanga ari uryama ku mwanya wo hasi ubwo ugomba kugezweho uri buryame ko hejuru uri buryame hejuru cyangwa ushaka kuvuga uti ngenda ndi umusaza nyemerera wowe ujye hejuru nyine kuko kubashye nicyo navuze ariko iyo respect nk'umuntu ariko uburenganzira twese ni bimwe leta iduha bimwe ipangira abantu bose bingana nta n'umujya hejuru yundi nta gasumbane kabamo ni uburyo bwiza cyane tuba tufashe mu bugingo tugashe kuganira na Robert gusa sahantu umuntu yakwifuriza undi narakubwira ati ni mu yindi si yego hitwa mu kindi gihugu kiri mu gihugu cy'ikindi gihugu kundi mugabane mu buryo runaka yenda mu gihe cyose wamaze y'imyaka itandatu ukabusotse ku mbabazi za perezida abantu benshi cyane bakunze kuvuga ibintu byinshi biberayo by'imibereho bavuga ati ubutinganyi bwiciramo abantu rerere ibintu nk'ibyo ngibyo yenda ne experience y'ubuzima igende ibayo kandi nabyo koko ngire ngo ntanduri vugira ku musozo ubusabe bihari ku ruhande rwawe niki kintu wabonye kikagutera ubwoba kavuga tahantu mwuka byaramwe mutungane nubwo yenda ushobora kugwa mu majye nkayo naguyemo ariko mwirinde kugira ngo hatazagira umuntu ujya hano niki kintu cyaguteye ubwoba cyane kavuga ati nagiye kera ku busibinga ibyo birahambuye kweri kweri bo ni byinshi ariko wenda reka mvuge bikeye kuko umbwiye ngo mvuge kimwe byangora icyambere kubona umuntu wawe yaje nko gusura bakavuga ngo iminota irarangiye ngo haguru kugende iminota 5 cyangwa 2 iminota yagenwe kora ko bari abantu benshi ntabwo baho umwanya muremure wenda hari n'izindi jambo rukeneye kuvuga cyangwa se warugiye kubwirwa mukibwira na makuru cyo kintu cyajyaga kinkora ku mutima navuga ariko bizabaho umuntu yongera agira uburenganzira bwo kuvugana n'umuntu we umwanya urambuye cyo ni kimwe cya kabiri ibintu byose ni ku murongo ikintu cyose kibamo hariye ni ku murongo uretse kujya kuryama ibindi byose ni ku murongo sururumoja nibwo mugiye kurya ubwo ni ku murongo mugiye gufata igikoma ni ku murongo yewe ni mujya no kugusurwa murajya ku murongo ni munavayo murajya ku murongo mbese ikintu cyose ni ku murongo icyo kintu cyaguteye ubwoba cyara nti ubwoba nakirebaga nkavuga ni uyu murongo kweri usarangira ryari ni ikibazo ariko se nibyo ko mu magereza habamo ubutinganyi ku buryo ushobora guhuramo n'ibyo bibazo nk'ibyo ngibyo bo ubamo ni ibyaha nyine nk'uko no hanze haba ibyaha abantu bakora bitemewe kuko iyo ufashwe urabihanirwa ku buryo n'ubu nkeka ko bashaka no kuzajya babishyira mu nkiko ariko burahari ntabwo ari ibanga gereza abo mu butinganyi impamvu ugiyemo ibintu bibiri ntujye mu mana gusenge kandi ukabaho ukennye ibyo bintu bibiri bituma ujya mu butinganyi kubera yuko habamo abantu badateganya ko bazongera kugera mu gihugu akatiwe burundu kandi abayumva ngo akatiye zero yego azakenera umugore rero iyo afite ubushobozi akabona umwana ukennye ubutire utariyakira aramushukashuka ariko ubu hari ingamba ziri kugenda zifatwa ku buryo hari uburyo kera habagamo ikintu kitwa amashato ku buryo ahantu uba uhafunga n'ahandi nawe agafunga ku buryo utabireba ubu ngubu bagiye babica ni ukuvuga ngo ubu ni ikirangarizwa kubona aho bikorera biragoye ariko nyine ntihabura n'aho abantu ashobora kugenda akijijisha ahantu akihenge ku mwanya muto wenda bakamufata bakamuhana ariko yabikoze rero urwego byari biriho ubu byagiye hasi ariko bibamo yego kandi tugirira imbabazi bavatikatwa niki kintu wigiyeyo noneho mu cyo gihe cyose wari uriyo ugafata umwanya niki kintu wakoreyeyo wumva nk'umuhanzi nk'umuntu umuririmbyi nk'umuntu wafashe umwanya ukatabegera mu mana cyane kugira ngo ukurinde ibyo bibi byose byagendaga binyura mu maso yawe ni ukuvuga ngo hari ibintu bikomeye cyane wakoreyeyo sinzi niba album niba ari wayikoreye cyangwa se n'ibindi bitandukanye
nagira ngo tuvuge kuri iki kintu rubaje urakoze album niho nayuzurije nari mfite indirimbo usanzwe zitarenze byiri cyangwa eshatu yeah ariko ubu niho nakore album yose ndayuzuza ikindi na muzike urumva yaragutse n'ubwo mu mihimbire sinzi impamvu muri gereza abamo inspiration yo cyane abantu benshi bakunda guhimbirayo urumva rero naruje album cyane kuko kuna ntago nagiye kuri byobokamana ubu nkoyo diplome ebyiri z'ibyobokamana hari ya Sendimi International yo muri America Krahama hari ni ya Imausi diplome superieure donc za kaminuza ebyiri Nose abantu baraniga ibintu by'ama muri gereza bariga ama diplome barayakora barayakorera kajya no gukora ikizami hanze nk'abandi ukigiramo bayo gukora ikizami hanze bakagwerekeza bakaba barabajyana kubyo niba ari nk'abiga by'ubumenyi ngiro bajya muri za IP rasaho zakorera kibona nabana za Nyagatare batsinze bagabwa imbabazi muri gereza bariga kuko abama abahanga benshi babigisha neza babazi ibintu byose kandi n'abantu bo hanze nuko wendaje mu covid igagarika urujya n'uruza rw'abantu ariko n'abantu bo hanze bazaga bakajya kwigisha niwe kwiye mu diplome ya muri Oklahoma yego niwe nakuye diplome byirize giye cyanye nivuga butumwa ubu ngubu urumutumije eh ubu ngubu ndumuvuga butumwa ndumuririmbyi rabyumva nyine ndashaka ko turirimbi yawe noneho sasa yego indirimbi imwe wanze abantu babanze bumva iryo jwi bumve n'uwo mujyo w'indirimbo yawe utubwire nk'indirimbo wakoze kuri ibyo bihe byakubayeho sasa nshaka kumva niba indirimbo yikozeho cyangwa hari ubundi buryo runaka ikindi gihangano ushaka ko abantu bumva ku muryango gitari wawe n'ijwi ryawe ryiza Imana yaguhaye twumve yitwa gute iyo ngiyo indirimbo ari nayo yishimwe nashyize imbere yitwakira ishimwe niyo nakoze bwa mbere maze gusohoka uyu munsi ubwo yasohotse yitwa gute yitwa kirishimwe akirishimwe yego wahibwiraga imana nabwiraga imana akirishimwe niyo oya iyo ngiyo ni nditwarimbaga muri yego sawa shifite akira mashimwe twebwe aho wacunguye tuguhaye akire cyubahiro twebwe abo wiremeye tuguhaye cyakire turakwitabye twakire turakwitabye wabanye nange nari ngukeneye ye wabanye nange nari ngukeneye ye mumarira mumaganya ntiwantereranye muri ya mvi idasakaye warandindiye none mwamakira iri shimwe wabanye nange nari ngukeneye ye mumarira mumaganya ntiwantereranye muri ya mvi idasakaye warandindiye none mwamakira iri shimwe nugushima imana nibyo koko mu bintu mu byiza dushime ko yakurindiye muri ya mvi idasakaye kuki uhagiranyije n'imvi idasakaye yego urakoze imva y'umuntu wese yumvisha imva mu buryo bacukura icyobo ugushyinguramo umuntu ariko iyo birangiye yo barayitwikira mvuga ngo impande n'impande haba hafunze ariko no hejuru bagafunga ni hantu dushyingura umuntu tuzi ko tutazagera gute tutazongera kumubona kiretse abizera twizera ko wenda tuzongera kumubona ku munsi w'umuzuko cyangwa ku munsi w'imperuka gereza yo nayo nagiranyije na yamva ariko yo impande n'impande ni ibikuta ariko hejuru abarangaye ni ukuvuga ngo urafungiranye uri mu gikuta ariko hejuru harangaye niho honyine dutumbira tukareba imana ariko ho tuba twizeye neza ko ejo n'ejo bundi tuzongera tukavamo iyo umuntu ari mu mva aba yapfuye ibyo biba byarangiye burya niyo uri muri gereza umeze nk'uwatawe nk'uwibagiranye kuko ni hantu ugera wari ufite inshuti ukazibura wari ufite umuryango munini ukabura wari ufite
buri kimwe cyose ukakibura warufite ibintu bikapfapfana bigahomba niyo mpamvu nagiranyije nimva ni mu bibazo bitandukanye urahomba cyane nibindi bibazo bitandukanye ushora kubigeramo kabigereranya n'urupfu cyangwa se namaherezo yego n'amavu abyisimva idasakaye yego ni bya bibazo runaka ariko Imana ikabikurindiramo yego icyo nimwe imwe mu ndirimbo uze kwamaze kujya hanze abantu bashora kwisanga hehe Robert bo ubu ngubu mwayisanga kuri YouTube channel we turaza kuyibahereza hanyuma ndetse no kuri iki kiganiro ayo irabiriho mese murazi kuyibona mu kuri YouTube nimara kukorerwa amashusho neza kuko ni audio yasohotse ariko amashusho yanagarakorwa kuri rizabonwa mu misi iri imbere nokuri ni album avuze ko maze kujyaho indirimbo nyinshi nirengo album ni 12 zakoresha cyangwa oyanza kwesha indirimbo 10 indirimbo 10 ebyiri zo zimaze indi maze gukorwa ni yihe genda tubanoshirizeho gatoya numvishe ibi bintu ari byiza cyane hari gihe shuti guhangayika bizashira hari gihe shuti kwiheba bizarangira dutandukanye n'ibyago urwangano rugashira abakurwanyaga bose ntibongere kubabona hari gihe njya nicara nkibaza nti ese isi turimizaga nahe nari uko abantu biruka ku buzima bagashakisha ariko ntibagira icyo bageraho abantu bakanga abandi nacyo bapfa bakitwaza ko ari ubuzima bw'isi bwanze birambabaza bikanera agahinda nyamara nzi ko hari igihe bizashira byose ariko hari indirimbo wigeze ukorana kera ukiri muri indirimbo zawe zigeze zigenda hanze zumvikana za Robert Lobs nta ndirimbo wigeze ukora narayikoze yari ya Noheli indirimbo nakoze yo gutanga impano kuri Noheli yitwa Emmanuel Thanksgiving yego Emmanuel yego yitwa Emmanuel yari yo ku munsi wivuka rya Yesu Marayika yabonekeye umwari Maria aho yarari aramubwira ati ugiye kuzasama inda uzabyara umuhungu uzamwite Yesu byari byaravuzwe ko azavuka umwami umwana w'Imana sumba byose azitwe Emmanuel Imana iri kumwe natwe uyu munsi iri kumwe nawe munsi iri kumwe nawe mu byo urimo byose ubugize gutya wumvisha inkuru nziza usigaje umwaka umwe ati His Excellency Paul Kagame yatanze imbabazi kuri benshi ariko nawe Robert urimo wabyakiriye gute uwo munsi ku ruhande rwawe byari ibintu birenze ni ibintu babinejeje rwose n'uyu mwanya Imana ibyumve ko nyishimiye nshimye Imana yakoreye mu bayobozi b'igihugu nkahabwa imbabazi nkaba ndi hanze uyu munsi mu by'ukuri n'igihugu cyanjye rwose Imana igihe umugisha n'abayobozi banjye Imana ibahe umugisha rero na umunezero udasanzwe tuba tubyifuza iyo tugiye kumva ngo iyi myanzuro y'inama y'abaministre twararaga tudasinziriye atubasanga ngiye kuti wabona ngiye kongera gukandagira mu gihugu kubw'amahirwe Imana ibigize gutya ibirabikoze ibakoreramo Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha kandi bakomeze n'ukuri iyo mirimo ikomeye cyane bakoze bigatuma wongera guseka ukigaruka mu gihugu urumva ndategeza nyuma y'imyaka itandatu ibyo wubatse usanga byarasenyutse n'ibitarasenyutse usanga ari ibisigisigi na kigifata twavuga ko Robert ugarukanye iki uzanye iki Robert uyu munsi ahagaze ate bimeze bitenyirize na ku by'uyu munsi urakoze muri icyo ku icyo kibazo mbajije kuki banje kweguka bishobora kwabika urumva ibyo nari narubatse byarasenyutse pe like that is very very big cyambere ni ngewe Robert tugarutse
gusa nyine utandukanye n'uwa mbere ntabwo ari physically ni njyewe ijwi ni njyewe ariko imigambi ntabwo ari iyo nagenderagamo ntabwo ari iyo ndimo ikindi urumva nzanye album ntari mfite ariko nta kintu kuby'ibikoresho nari mfite kuby'ibikorwa nakoraga nta kimwe mfite urumva byose nyine byaragiye byarangiritse ubu ngubu ndi gutangira urugendo rushya biroroshye se gukora umuziki bindi byinshi bitandukanye ngo wasanze na covid ni ibintu byajenda muri gereza ariko nano hanze ibintu byishyane byarangiritse cyane bikomeye uba matangira Robert twavuga ngo ubuye gutangira bundi bushya ni bundi bushya no guhera kuri zero n'umuntu ari wese yabyumva none se uragenda nahantu ukamara na ukwezi kumucyameza ugasanga ibintu byarahindutse haswe imyaka itandatu biragoye urumva ubushobozi ntabwo nta kazi etse kubabona nk'icyo kiraka rimwe na rimwe ariko urumva kubera imana bizagenda biza wafasha Robert yahera ku cyo munsi cyangwa washaka icyo yunganira Robert mu biri yakora iki uko umwuka yashoboza umuntu umwuka w'imana burije cyangwa si imana nikora umuntu ku mutima ikavuga ati by'ukuri ndumva uyu muntu namufasha bitewe cyane cyane ye ni domaine ya muzika n'ubundi inzozi zanjye zo kugira studio ndazifite ndazikomeje kandi ko bizagenda kose studio nzongera kuyigira no kwikora kandi no kuririmbira indirimbo no gusohoka mu ndirimbo nabwo ni amafaranga no gushobozi byoroshye ntabwo byoroshye niyo mpamvu rero nizeye neza ko bizagenda neza mfite imana mfite abantu nkunda imana nkunda abantu kandi nabo barankunda ego uratekereza iki se ku bijyanye n'ubuzima buri imbere bwo kuba Robert tuzajya tuva ngo Robert ni ingaragu nawe tukabona wambaye pete kidore kwambara ntone izo ntoki za kono zibura y'ikimenyetso gikomeye cyane ubu nonaha ntabwo wawushyiza uri gutangira kwiyubaka aba ari byo ushyira imbere ariko nzi neza ko nzabona umuntu nkunda tugafatanya urwo rugendo tukubaka famiye kuko nanone ndeze amaze kwera ariko imana izabimfashamo uwo navuga nka nyirabayazana watumye ibyo byose izo ntambara ziba mwarakomezanyije yakomeje kurwanaho cyangwa yanze kuba mukamusoni iyo mesaje yaje igatuma uwo muvandimwe yigaragaza akagira ubwo ashaka ibimenyetso ntakuka byo mu nkiko bikomeye w'amaherezo yaje kuba yamaze kumva ibyakubayeho bo cyakora yanyitayeho yaransuraga ariko urumva byagize hararambirwa imyaka ni myinshi itandatu nakavaga ni myinshi cyane ntabwo nta muntu wayihanganira bo barahari benshi bategereza bakagira no mu icumi ariko babigoye kandi urumva yarakiri umukobwa nawe akeneye kubaka umuryango we rero yarashatse nta kibazo yarabikubwiye yarabimbwiye yaje aransezera kabisa cyakoze ni imfura imana imwagure rwose nta kibazo yitwaye neza ntacyo namushinja dore byose n'ibindi biri imbere ubu yenda muri rusange nka Robert kugira ngo tukureke yenda ukomeze n'izindi gahunda ariko nushaka gushyigikira ni ibintu byoroshye cyane ni 0 7 8 kangahe koze ni 0 7 8 8 65 60 64 iba kuri WhatsApp yego iba kuri WhatsApp ni 0 7 8 2 65 60 64 na niyo nkoresha kuri WhatsApp okay ndumva ko ibintu bimeze neza cyane so abantu rero mudukurikiye mwese ushatse kugira icyo uvuga na Robert wamubwira ariko mbere ko dusoza hari inama ikomeye cyane wagira urubyiruko bitewe n'uko amashagaga y'urubyiruko yaje gutuma wisanga ahantu nkahariya ngira ngo iyo nkuru ni nk'imwe mu kapotifari hari n'abandi benshi cyane twumva izo nkuru zibaho kuko ngira ngo ugezemo ntabwo wasanze icyo kibazo atari wenyine ugifite yego wasanze mugihe rero n'abantu benshi kumugenda muganira benshi cyane ahanini biva kuri abitwa abashuga mamizi yego and sugar daddies all are the same ni ukuvuga ngo
inama wagira urubyiruko ni iyihe ku bijyanye n'ibi ngibi umuntu yisangamo akisanga muri iyo si yishimiye umunsi akazarira ibizamugiraho ingaruka mu bundi buzima busigaye bwose akoze nicyo kintu nanjye numvaga nabwira abajene ngenzi banjye ari abantu baza bashukisha ubushobozi bw'amafaranga kumva kugiye kuva mu bushomeri ariko bigatuma utinzira wari urimo Cedric uri kumva mwige kunyurwa n'ibyo mufite niwe rubyiruko nsigara kandi mwige kunyurwa n'icyo muri cyo ya ibyaha ntago ari ibyo gusa ibyaha ni byinshi ndetse n'ibiyobyabwenge harimo abajene benshi bakati imyaka myinshi 25 20 Burundi kwerera umugi cyangwa urumugi n'ibindi hari uviore gusambara n'abana bakiri batoya ataruzuza imyaka y'ubukure birabafunze cyane kandi ubu muri gereza 90% n'urubyiruko 90% n'urubyiruko oya yego abantu bakuru bari kurangira n'ibihano bagiye babahereza kugenda birangira kandi iyo tuvuze abantu bakuru rega bari muri gereza n'abakoze ibyaha bya genocide benshi kandi barashaje pe bakuze bamaze igihe abandi niba barakatiza 19-25 bari kwirangiza rero kandi ugiranyije n'ibyaha biriho ubu ngubu urubyiruko ni rwo ruri gufungwa cyane rero ni benshi kandi bakati ibyaha ibihano birebire rero urubyiruko mwirinde ibyaha cyane cyane bibashuka n'abantu babashyira mu bigare bituma mwisanga muri gereza gereza ntabwo ari ahantu umuntu wese ushaka kujyanayo uzabanze umubwira gereye arebe ukuntu hameze hanyuma ubone umubwira uti ngaho noneho nyoherezayo na hantu ugera agahinda kakakwica ukagira umubabaro n'intimba hahandi umuntu wese wisanga urwaye umutima urukumbuzi rukakwica kubura ibyawe kubura abawe ariko iyo wirinze kare ntago izo ngaruka zikugeraho yego kwirinda biruta kwivuza ibibashuka byose niba twara mu bigare bidatunganira gushaka kw'Imana mu bigendere n'amategeko yego ega y'Imana nayo igihugu byose nibimwe nibimwe kuri ibyo birunganirana yego kuko niba Imana bango ntugasambane igihugu wasambana kikagufunga ntukice ntukibe wabikora igihugu kikagufunga all the same nutunganira Imana uzabutunganira igihugu rwose kandi ntiwatunganira igihugu utatunganiye Imana cyangwa utunganira Imana utatunganiye igihugu ni ibintu bibiri byuzuzanya ko n'ubuyobozi buturuka ku Mana Robert Imana iguha umugisha urakoze cyane nawe abantu bagushyigikira iyo ndirimbo yawe barayisanga kuri YouTube ufite YouTube channel yitwa gute ni Kanamugira Robert official official Kanamugira Robert Lobs Kiruru abantu batandukanye bagiye gukorera indirimbo za sekira urabibuka bibuka indirimbo nayo ngira ngo no mu myandikire yayo nagizemo uruhare hari umuhanzi witwa Leon Victory urabona yari umukongomani icyo gihe n'ikinyarwanda yaramenya dukora indirimbo yitwa Humura Marita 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 yaratuye hafi y'iwacu we yego mwiza Marita yego iriya ni nanjye buriya ni nanjye wa yandi mu rugo kuturamutsa agafasha mama imirimo yo mu rugo wo ye kurangye mba ntaravuze ntaravuze imana ubuse nayo byo mu buryo utaririmba kandi numva bizi ndakubwiza ukuri namara babishoboye urabishoboye vraiment Aje ba mushanga ngo nta musazo sara bya ehe ibindi nk'ibyo ngibyo reka tubashimire rero abantu twabanye kubyivuga butumwa tuzabara na Robert noneho tuvuga kubyivuga butumwa iyo ari inzira gatoya kugira ngo yigishe ndetse nabwire nabantu abantu bamuheru tamuherukaga bavuga ngo yatwaye umugore w'abandi ngo niho bamufatiye ngo rerere bamufatiye ku mugore w'abandi cyo kivuyeho bavuga ngo ni ibiki n'ibiki byose ibyo bivuyeho ukuri n'uko kuzuye ibindi bisigaye muhamagare muganire folili yenda hari ibindi atavugira hano kubera impamvu ze ngo yagukanze ntige ibinturo akujyanye imyaka 6 none yagusubiza yo Burundi yendera mutse lenze ya imana izabiturinde kandi nzi neza ko nawe hari ibirenze ibi mukomeze mudukurikirane ariko mushaka iyo ndirimbo yitwa akira ishimwe yego ya Kanamugire Robert andika akira ishimwe ya Kanamugire Robert
bayikana mugire Robert urasa kuri kana mugire Robert official that's it it's enough uraza kumva byinshi cyane bikubiye mu mutima w'uyu muvandimwe tunashimira n'umuryango wawe mu byukuri hari background bakoze ibintu bikomeye barwanya intambara nyinshi barandwanaho kugeza n'uyu munsi kandi ndacyabashimira ukomeze mu Rwanda kubavandimwe inshuti n'abandi bose muri rusange kuko umuvandimwe ngavukira gukura abandi mu makuba ni gutyo bimeze rero turabakunda cyane nakagaruka tuzakomeza kubana namwe mukomeze kugubwa neza Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe